ariko bajya basaba imbabazi abandi bavuga ati nigiye bari barekuriye usuko narikubwiye nti mfite amakuru ko barekuwe ariko gatabazi Jerona ntabwo ari mu babakoye urabyemeje se no kuri gatabazi nawe yabigenje atye reka nkubwire Jerona ibi bintu bihatsiki Jerona reka nkubwire ayo makunda ndakubwiye ngiye maze iminsi ine chaka kazoza jiste Mwini mitike kumutuare wabakono, alika kaza kwa sahibu wazuzi kumutunga, sahibu wazuzi kumutunga, sahibu wazuzi kumutunga, sahibu wazuzi kumutunga. Nara mshaka kukuru mfa, munu tukwa wabu ganye, mfa gana mchene, nara liki ushaka kwa wazuzi mkuru, muna mwazuka ya ramuti. Sibu yo? Jerome, uburyo bwose bw'ituma na ho, nari mfite bwe. Ariko mugiye uri kubigerageza twikomereze. Eh, umuvugizi w'urwego rw'ubugenza cyaha Dr. Marangira Thierry. Ntiyamubwiye ko namubajije nti hari amakuru avuga ko Gatabazi Jean Marie Vianney yaba ari mu boko ya RIB. Yamubise ubutumwa bwo kuvuga ngo hanyuma ajya kuri Twitter agaragaza gushimira no gusaba imbabazi. Navuze ko bijyana kenshi. Icyo gihe yaravuze ngo ndagushimira nyakubahwa Paul Kagame ku nshingano mwanshinze nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu igihe namaze muri minisiteri cyari iki cyubahiro gikomeye gukorera igihugu cyacu ndetse kimbera ubunararibonye bwo kwiga no gukura bihera ugera kuri iki ngiki ubu ni ububeshyi ubunararibonye se uvuga gute kandi uvuga ko ibintu bya sigi ubunararibonye ejo ukongerwa kuri ibindi bimeze nkabyo bimeze nkabyo wose gatabazi n'imbabazi kwiga se bijya birangira teho none se kwiga ntiherekane ko wize wambwira ngo ubu narize ngo Je masomo mazije nye igariko umuzikiza mini bonya 2 kwijana. Hanyuma aravuga ngo akandi kandi yabeshye. Rero tia shuri cyikama abantu rwose n'ishuri yihagaze ariko umwana ufite mu mutwe w'umuhanga. Rwanda Code Academy ariko aterere muri Nyabihu. Yego ariko adafite ubushobozi. Arafashwa kugiga muri leta iramufasha. Ariko umwana yabo wa ministry yabo wande urumva? Kuba akomeye gusa ariko ibijyanye n'amahindi atamerita kwiga hariya ntabwo byakunda rero niho gatabaze barabwiye umuntu uti wabuze ico ndico ariko bari nimba zitutazi nabwiye ngo niba tuzi abamuri iki ishuri imwe ariko uburyo bakabara tubwiye kwa kandi izi n'icuru mukuru w'igihugu avuze ati gatabaze buri hari nyinshi yasabye nitubimenye gatabazi yagize gutya nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu agena umuntu ugomba kuba meya wa karere Karutsiro arya arahoza ari umuyobozi w'umurenge mu wa Pamuko sinibuka sinaza kugira gutanga oya nuko byavuzwe ngo yahoza ari umuyobozi gusa icyo nzi cyo gatabaza cyo ko kwa umurenge gero bikoze rero nabishimangira jero uzi ko bira bintu byabayeho umukuru w'igihugu yakoze byo gukiraho umuyobozi wa karere wa gateganya arugamire bayo mu mateka y'u Rwanda ntahari hantu biraba yuko ibintu byo gushimira kuri Twitter nsigaye bitesha agaciro Ara abantu bashima cyane ku Twitter. Babagira mu mukato utamanuka ku mesa. Jero hari abantu uzabona akamubwiza. Nta mazina ngiye kuvuga. Tutaye ngo arabayobozi ndi gusingiza. Abayobozi bakurikirana abayobozi bose tuzi ba performinga neza b'intangarugero. Ntabwo bajya kwirwa bashimagiza umukuru w'igihugu kuri Twitter. Jero mbere byinshi. Oya ibyo bindi byinshi tutabonye hagaragara tuwe tubyiye. Ntabwo yumva utundi tuntu. Hari n'ukuntu ngo yagiye muri South Africa rwose ngo hari ukuntu atitwaye neza. South Africa nk'igihugu se? Igihugu. Koko ko numva abadukurikiye babyandike mu commentaire ko numva yahanga niba mbeshe wowe muntu ubizi cyane ni commentaire utwandikire gatabazi yakoze iki muri Afrika y'epfo muri supermarket amaye bivugwa ko yakoze iki supermarket twikomereze yarashopinze ubwo buriya bintu byinshi birazamba ko ngaro ngushimira Perezida Kagame ngo ngoramushimagiza ngo n'umuyobozi mwiza ariko tuma abaturage bavuga babona ubuyobozi bwe nk'ubuyobozi buri kandi mu by'ukuri ubugero uba ari wowe ni ikintu gikomeye cyane niba gatabazi rero adafunze adakurikiranwa sibyo Kongeye kubaha ikaze cuti bakunzi ba Ibigwi TV ndetse na Ukwezi TV ibigo byombi biba byashyize imbaraga hamwe kugira ngo umusaruro uboneke ari kuraho neza Theogene Ahojero akagira cyo kuvuga ngo arabase nabikubujijejero yejo hatamutse ikiganiro bakabona ngo uraho twatonto twanyarwanda twuburya ngo wiriwe neza wiriwe neza kuko babanazi ko ntaje ngo mise ndite waramutse neza oya ntarungo mbanje ngo niture kuri kamera mba ntaje ntaza twavuganye tukaganira ibintu byamara aho neje abinyarwanda bakubaza ngo
Umerefata nk'amwaramutsirago ba. Ameze neza ngo nubwo mvuye gushyingura ngari kubona ingo nari meze neza. Kurundi ruhare nari meze neza. Aramutsirago ma ko bwake bwage kagira te. Hanyuma rero turi ku mihanda turimo turagenda tureba turaranganya amaso mu bimo kuvugwa nyuma y'umutware w'abakono havuzwe byinshi. Havuzwemo abari bitabiriye umuhango nk'abatumirwa nk'inshuti zabo humvikanyemo Jean Marie Vianney Gatabazi utari ukiri mu buyobozi ariko akaba yarayoboye intara y'Amajyaruguru mbere yuko agirwa ministre w'ubutegetsi bw'igihugu hanyuma rero yaje gukurwa mu mwanya ariko atumirwa nk'abakono ariko byumvikane kuba abakono barakoreye umuhango hariya nabo bavuga ko ari abakono b'abagogwe nuko hari ukuntu bagiranye ubucuti budasanzwe bwatumye bamutekerezaho akagaruka muri intara y'Amajyaruguru yayoboye. Ubu rero harimo haravugwa indi nkuru ishobora kubifatiye ku bakono yuko ashobora kuba yatawe muri yombi ari mu maboko ataraye ariko amakuru tugishakisha mu by'ukuri wowe uvuye imihanda ugenda uhengereza urebareba ibintu giye kukubwira harimo amakuru harimo nibihuha buryo bihuha biragosorwa bikaba byishobora kuba amakuru nta wamenya ariko ntabwo nzi ko tuvuga ngo nta nduri vugira ubusa yego rero icyo navuga amakuru hariyo nuko Gatabazi gutabwa muri yombi kwe ntabwo byaba bitangaje byanatangaza ariko oya kuko jero reka nkubwire uribuka ijambo umukuru w'igihugu yanditse kuri Twitter ubwo yavugaga ku mbabazi za Bamporiki ubu ngubu uri imageragere ndaryibuka neza cyane hari imbabazi za Bamporiki twari tuzi kazi twari tuzi z'icyo yagiye akora mbere kuko umukuru w'igihugu yaravuze ngo guhora usaba imbabazi ejo ukongera hanyuma nuwo Gatabazi we tuzi imbabazi n'imbabazi koko turazizi urumva ishobora Gatabazi yasabye imbabazi cyangwa zijya kungana nizo yashimiye kuko buriya kuri Twitter avuga umukuru w'igihugu ashimira anasaba imbabazi nibyo bintu akenshi avuga umukuru w'igihugu rero ntekereza ko njyewe amakuru ko Gatabazi yaba atawe muri yombi natangiye kuyumva ejo ndatohoza mbura uya mpameze kuko buriya hari igihe umenya amakuru uyakuye mu rwego rwaba rubayabaye rega jero jero namenya ko ndibuka bwa mbere tumenya ko ndi mu bantu bamenye mbere ko Bamporiki afunzwe kuko ari Bamporiki igihe bavuga agafungiye iwe umuntu uramaye makuru yari amubonye yinjira mu nzu rwose itari iwe ariko umaze kumenyerwa aho kumenya ibintu mbere hari ukuntu abaturage bantu rwose mukurikira Ukwezi TV mukomeze rwose n'abandi mutayama muri kubeze mujye munyihamagarira telefone agira 0788 854 kabiri gatanu gatatu umunani umugore wowe umpa amakuru y'ibanze kwemera nyabyo ni ukuguha amakuru none se kajya kintunze umubeshyeje rero mwirarireho ajya mujya muyambwira cyane ngiye mujye mumpamagara ubundi tuyasanganye munyihera amakuru n'ibihuha mubimbwire noneho nitohoreza kigero maze gutohoza urumva nari nzi ko ahantu yafatiwe yari kumwe na vice mayor ushinzwe imiturire umujyi wa Kigali yari kumwe turumva bara nabwo ngo ryari itsinda ariko baza gusanga kwa nyawe bamwe bari bifashishijwe kugira ngo umwe atabwe mu mvuto icyo bivugiye nuko icyo gihe narabivuze ariko mbivuga mu marenga nti ndashakishije Bamporiki ndamubura nshaka visi meya ndamubura sibyo gusa kubambonera byanditse kuri Twitter urabyibuka urumva impamvu icyo nendaga ni iki inda gutangaza amakuru kubambonera gutangaza amakuru sibyo ari official kandi inzego zero official zitarayatangaza ariko uyafite uyaza nari yafite rega reka nkubwirika nk'urugero ubu Gatabazi amaze iminsi ibiri cyangwa itatu muri Mabuso bakamurekura uyu munsi bakaba bamurekuye njye natangaje ko afunze ribi itabinyemereye ndaza no kukubwira icyo ribi yabwiye kuri kesi ya Gatabazi sinaba bavuga ko nabeshye ejo bundi mvuga dosiye yabo navuze ko hari abantu bafunze ariko ndababwira nti mw'abantu mu gihe cyose nagiye kubabwira abantu bafungiye sindivuga ko bafunze ndakoresha iteme yo kuba ari maboko atari ayabo icyo gihe wabonye ko nyuma bamwe bararekuye bajya mu nshingano jero ko nagize amahirwe no muri kongere ya RPF bakajya bavuga bati impanuro mwaduhaye mwarakoze kutubabarira n'ibindi wagira ngo nk'iyo babiceceka abanyarwanda benshi bari kugira ngo ndabeshye bari kuburigira nacyo ikintu cyo navuze byari ukuri ariko bagiye basaba imbabazi abandi bavuga ati n'igihe bari barekuri usiko nabikubwiye nti mfite amakuru ko barekuwe ariko Gatabazi Jerome ntabwo ari mu maboko ye
urabyemeje se ntabwo ari maboko nari simvuze ka funze eh ikora gufunga n'ikindi kindi eh hari abantu shaka kubura ka batari maboko yawe ariko dafunze ariko amaboko arimo namahire namahire zeka tamugirira nabi namaboko gabituze oya urumva nibiganza bigabituze tugeye banze ari rucagu wahimbyize ra modoka zavwe biti ngo nimpatswe n'umugabo uramutse ufitwe n'abantu babagabo se tubasha n'ubushobozi aho utabumerewe neza niyo ariko n'uburiya polisi njya nyikunda umuvugizi wa polisi akubwira ngo kanaka gacumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi iyi niyi baba batamugiriye neza batamucumbikiye ntabwo ngo ngarafunze bagomba gukoresha terime ngo abayacumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi hanyuma rero ubwo inkuru imaze kujya hanze nawe ugira utya nagerageje mu nzego zose no mu bantu nizera ushaka kumva makuru ari hafi hagatabazi benshi bambwiye bati cyakoze ndiroga kumuciri yera telefone ye ntiriho ntakoshe rero ngo na twitter ye uretse gato na twitter kandi usika akunda gutwitinga cyane no kuri twitinga nanjye ngo ngiyeho rero kankwereke twitter reka tuyireke kamagare gatabazi none dukora ikiganiro ntabwo ba telefone ye ntiriho kandi iriho natwitaba turamuvugisha dufatitse ko ariko uri umukonservateri nkanjye nkumva nanditse ngo honorable ministre gatabazi ibintu bigahinduka ariko guhita uhindura muri telefone bikibagirana ngeke ariko se ko mbona hakuzwe umuremyi Joseph arimo postinga kuri twitter ye aka kanya ubu tuvugana kuri twitter ye agashyiraho ifoto y'umukono ariko kano uyu twishu kutuye emoji no kuri gatabazi nawe yabigenje atya reka nkubwire jero ibi bintu bihatse iki jero reka nkubwire ayo makunda ndakubwira ngiye maze iminsi ine chaka kazoza juste umwimitswe nk'umutware w'abakono ariko akaza gusaba imbabazi ku butumwa sembaza bucishije ku kwezi TV naramushakaga kuko urumva nk'umuntu twavuganye numvaga namukenera ari igihe ushaka kubaza umuntu makuru uno mazi ko yaramutse sibyo jero uburyo bwose bw'itumanaho nari mfite bwe ntabwo buri ku murongo ariko nawe reka muhamagare kamanze muhamagare ngiye guhera kuri nde kazoza kazoza juste niwe ngiye guhamagara nimero nimuyireba mubwo mutayireba ariko murumva hari ukuntu telefoni ihita isona ukumva ko itanaherukaho hari ukuntu babivuga byihuse ukimara kuyikompoza ariko ngiye bimaze iminsi ine ngerageje kuri WhatsApp ntabwo ariho telefone ye ntabwo iriho ufite telefone imwe cyangwa agira nyinshi ukaba ufite ngera za kurumva iyo mfite ni iri email ni 0788830 zimwe z'abakomeye niyo nari mfite niyo agira kuri WhatsApp niyo yakoreshaga kuri calls kuki ntabwo aramubonye ubwo ngiye mpita ngira ikibazo cy'amatsiko kuki gihe rero wafashe initiative yo kugerageza kumuhamagara reka shyira mu dutunzwe n'amakuru hari kunumvaga bintu rwanugwa sibyo sinzi niba yaba ari mu maboko ataraje kuko ntabwo mfite gihamya hanyuma rero gatabazi nawe naramugerageje iyo minsi ine nkubwira maze iminsi ine hagiye umunsi turi kuwa kabiri kuwa gatatu turi kuwa gatatu ni itatu guhera kuwa mbere mu gitondo abo uko ari batatu uko ari babiri n'umwe ntabwo ndi bumuvuge kuko hari ukuntu ndahura n'iyo dosiye y'abakora ariko namwitabaje ngira ngo numve ko ari aho yahuriye na gatabazi rege idosiye irimo abantu benshi wenda kuri gatabazi uba ufite amadosiye menshi ariko bimwe na sindi bibivugeho ariko undi muntu nagerageje ngira ngo numve ko nawe yamubona namubura kuba ari ibyo ntakirambwira sinshaka no kumuvuga mu kiganiro ariko ikintu navuga nibajije se ko hari umuntu wambwiye ati nyamara ucunge neza wasanga dosiye y'abakora barakomeje kureba neza no gucunga niba nta bindi birimo so nza rero kugerageza kazoza juste kuri nimero ya telefone nsanga ntabwo iriho ngerageza kuri WhatsApp namwandikira namwandikiye mu gushakira ibintu bisanzwe ibyo namwandikiye biri pasano nsanga rwose mesaje kwa kuntu babivura kamwe ariko no kureba igihe umuntu aherukira usanga ntabwo rwose ari vuba hanyuma rero kandi biri ko gatabazi ijoro hako turi gutinda mu gucekinga kandi hari amakuru menshi dufite tugomba gusangiza abantu ntacyo ariko se hari ubutugenera igihe se rero reka nihuta wenda mbirebe no kukubwira andi makuru nabajije umuvugizi w'urwego rujejwe ubugenzacyaha mu rwanda ariko banza umuhamagara urangira tsiyeri banza umuhamagara inde gatabazi
Katabazi ndi kuyamagara ariko ntabwo ariko telefone itayikupa nabwo ntabwo ngo nimero ntabwo iri accessible kidas nta nubwo isona yego iri kwitice mbere ariko bavuga ngo ntabwo iri accessible ariko ngo kumwita icika hari nda yifita ariko reka mahamagara dibi udata uri ntari kugutuburira ntari mu kudutuburira gitanyizera koko Je vais savoir me dire pourquoi. Je vais rappeler ultérieurement. Tu n'aimerais essayer hier quoi. Non, tu as tout attendu. Tu as tout attendu. Eh, je vais te dire. Oh, je vais te dire. Ah, on va au chat. Eh, à magari à cabiri naio. Eh, je vais te dire. Ça y est, moi. Il y a magari, oh ouais. Il y a magari. Je vais dire numéro zaga tabaz ebiri. À magari ni ndinde. Katabazi Jean-Marie Vianney. Njye iranze kabisa njyewe. Gavana rwose ntagikunze. Ariko mu gihe uri kubigerageza twikomereze. Eh, umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha Dr. Marangira Thierry. Ntiyamubwiye ko namubajije nti hari amakuru avuga ko Katabazi Jean Marie Vianney yaba ari mu maboko ya Ribu yankubise ubutumwa bugufi buvuga ngo ayo makuru ntayo ndamenya ntabwo yamakaniye unyumve neza Jerome ntabwo arayamenya aryaza kuyamenya iyo umuyobozi w'urwe umuvugizi w'urwego nka ruri yavuze ati amakuru ntabwo ndayamenya wowe uhita uyungururamo iki rega nibyo nakubwiye Jerome hari umuntu afite ukwera amaboko ataraye ariko ataragera mu rwego rwo kuba uko afite amakuru ari official. Eh. Yani mbere y'indi. Yo ni akabiri. Eh. Itari 566. Yego na gatatu. Hari ihe rwa 666. Ahantu ari ibyo ari byose araruhutse. Aruhutse ntare zihari. Oya. Ari ukuntu umuntu akora telefone ngatagira deranjoma. Reka rero dusubire kuki gatabazi. Katabazi hari utuntu tumwe kugira ngo ntaza kugira mfite akantu bita edimemo wari hano Katabazi ni umuntu wagiye arangwa n'ibintu bibiri by'ingenzi mu mvugo ze cyane cyane kuri Twitter gusaba imbabazi no gushimira usanga kenshi bigira iby'abantu b'intwari icyo ibyo ngibyo oya tutexe emove usaba imbabazi tutexe emove nahereye ku ijambo umukuru w'igihugu yavuze kuri Bamporiki gusaba imbabazi ariko ntuyikosore sibyo Hari umuvandimwe kagira rutine. So hano reka duhereje ubundi kuri 22 z'ukwezi kwa karindwi. Yasabye imbabazi avuga ko yitabiriye ibirori by'imikwa by'umutwari w'abakono. Ari bwo buherukano bavuga bati ese ko nakazoza adahari abifite aho bihuriye simbizi. Hanyuma sindi bugaruke mu magambo yavuze muri 2022 mu kwezi kw'ukwakira. Sibyo? Yari amaze gusimbuzwa ku mwanya wa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu asimbujwe Musabyimana Jean Claude uriho uyu munsi hanyuma ajya kuri Twitter agaragaza gushimira no gusaba imbabazi navuze ko bijyana kenshi icyo gihe yaravuze ngo ndagushimira nyakubahwa Paul Kagame ku nshingano mwanshinze nka Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu igihe namaze muri Minisiteri cyari icy'icyubahiro gikomeye gukorera igihugu cyacu ndetse kimbera ubunararibonye bwo kwiga no gukura bihera kuri iki ngiki ubu ni ububeshyi ubunararibonye se uvuga gute kandi uvuga ko ibintu byasigiye ubunararibonye ejo ukongerwa kuri ibindi bimeze nkabyo wose Katabazi n'imbabazi kwiga se bijya birangira teho none se kwiga ntiwerekane ko wize wambwira ngo ubungubu narize ngo njye amasomo amaze igihe nyiga ariko nkoze ikizamini mbonye 2% hanyuma aravuga ngo akandi kandi yabeshye nzakomeza kuba indahemuka kuri wowe no ku muryango wa FPR Inkotanyi muri make niho kuvuga ngo ngiye nsanzwe ndi ndahemuka kuvuga ngo nzakomeza kuba ndahemuka no kuvuga ngo nsanzwe ndi ndahemuka ariko barabivuga nitureba mu myaka ya mbere ntabwo ibi ngibi ari byo yakoze ntabwo ndahera ya RPF ariko uririmba hano nkazakomeza kuba ndahemuka ku muryango wa FPR Inkotanyi turebye neza indahiro kivuga ntabwo yarayitatiye sibyo kandi nzahora niteguye gutanga umusanzu wanjye ndasaba imbabazi ku ntege nke kandi amaze kuvuga ko azakomeza kuba indahemuka urumva naba naragize mu nshingano kandi niteguye kwiga no kwikosora urumva zahora yiga anikosora ndagira ngo nshimire abenegihugu mwese abayobozi n'abandi
afatanya bikorwa ku nkunga n'ubufatanye mwangaragarije aho ni 2022 mu kwezi kukwakira. So mu minsi mike yabanjije rekurwaho rya gatabazi ku mwanya wa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uzi ko muri kongere ya PF Inkotanyi Perezida Kagame yasabye n'ubundi yagaragaje ko gatabazi amakosa ye atari kwihanganirwa mbere yuko akurwa aho yavuze abantu bavuga ngo bakangisha ngo uzi ico ndico hariya bivuga ko gatabazi yafashije umugore wari ukuriye cyangwa se wari uyoboraga Congress y'abagore muri RPF hehe cyangwa kuri urwego rw'igihugu ariko igihe gatabazi ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yagiye gusaba ishuri muri Rwanda Coding Academy yavuzwe bityo umuyobozi wa Rwanda Coding Academy yagaragara ati hano si uko bikorwa Rwanda Coding Academy ni ikigo cyiyubashye kirimo aba elite abana bafite mind abana bafite imitekerereze iri ku rwego rwo gukora nabuhanga rya coding sibyo hanyuma rero urumva coding wenda batayizi ni mwakora ama application ama website ama software akomeye rero rya shuri ryigamo abantu rwose ni shuri ryihagaze ariko umwana ufite mu mutwe w'umuhanga Rwanda Coding Academy iherereye muri Nyabihu yego ariko adafite ubushobozi arafashwa kuryigamo leta iramufasha ariko umwana yabo wa ministry yabo wande urumva kuba akomeye gusa ariko ibijyanye na mindi atamerita kwiga hariye ntago byakunda rero niho gatabaze barabwiye umuntu uti wabuze ico ndico kandi ngo nayo magambo yakoresheje uko nguko gutyo mu muri dialect ya hariya rwo ico ndico ejo jambo kuri cyakoreshwa gakera cyane tubigaruke hanyuma gatabazi harani madosi yagiye avugwa gatabazi ko yavuzwe muri dosiye yaba muri Kedwari ibintu ngo byabereye mu bukwe n'iki aho kuze gatabazi yenda gasaba imbabazi ariko bari imbabazi tutazi nabwiye ngo niba tuzi aba muri iki ishuri imwe ariko umukuru w'igihugu avuze ati gatabazi buri hari nyinshi yasabye ntitubimenye gatabazi yagize gutya nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu agena umuntu ugomba kuba meya w'akarere ka Rutsiro harya arahoze ari umuyobozi w'umurenge mu wa Samuko sinibuka sinaza kugira gutanga oya nuko byavuzwe ngo yahoze ari umuyobozi gusa icyo nzi cyo gatabazi ariko kwa umurenge yari bikoze rero nabishimangira jero uzi ko bira bintu byabayeho umukuru w'igihugu yakoze byo gukiraho umuyobozi w'akarere w'agateganyo arugamirira bayo mu mateka y'u Rwanda nta hari hantu biraba yuko presidence ari igena meya usimbura meya komite yose irebwa meya watowe n'abaturage komite yose ikeguzwa meya yakatubwira ngo beguye ku bushake yaregujwe sibyo ku tegeko ry'umukuru w'igihugu byo bigaragaza uburemere bw'ikibazo cyari kiri hariya noneho si komite nyobozi yonyine nanjye hano biraseswa noneho bashyizeho umuntu ujya kureberera akarere ka Rutsiro cy'agateganyo ka Rutsiro ka Gatsibo ka Rutsiro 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 yego mu burengerazuba hariya mu nkuba rwose jero reka nkubwire buriya kugira ngo nkunde neza uburemere bwa biriya bintu mu gihe gatabazi yari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu urumva meya Trifose w'akarere ka Rutsiro ex-meya sibyo yego ntabwo bumvikana kandi abavisi meya ku buryo hari ibyemezo bimwe ari umuvandimwe kofi yigeze kumbwira akantu kamwe yabwiye n'umuvisi meya umwe ukuntu hari ibintu yabaje visi meya akamubwira ati byose birahari byarafashwe na komite nyobozi y'akarere ariko visi meya atabizi kubera ko meya yavuraga umuhe umwe akawongezwa itatu awuvuna akawuvuna icyo yakoraga cyose akawongezwa nande icyo yakoraga cyose yabaga ahagarikiwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu kurega meya wakamureze muri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu sibyo none minisitiri niyo wamuzanye hari ukuntu ngo afitanye ubucuti bwihariye ntazi icyo bushingiyeho sibyo urwana ngo ukuntu sinshaka kubijyamo kuko nta bihamya bindi mfite byose ntabwo bwaba bushingiye kuri bonne gouvernance icyo nzi cyo bushingiye ku nyungu bwite ntari buvuge inyungu bwite ki inyungu bwite za gatabazi na vise meya nako na meya bakoranaga ubucuruzi se jero nkubwiye inyungu bwite zaba ku giti cyabo hanyuma rero jero
ntunzimuze niko bavuga mu kinyarwanda ntunzimuze hanyuma ku buryo byagezaho uzi kugira ngo kiriya kibazo kiye gukemuka hari amakuru ufite yuko meya Trifose na guverineri habitegeko kuko urumva hanyuma guverineri ntabwo yakomforaga kandi hejuru hari minisitiri hari amakosa yakorwaga n'akarere cyagera kwa guverineri agasanga ntabwo akandiraho hari igihe kimwe ngo Gatabazi yagiye i Rutsiro agiye gukemura amakimbirane hagati ya meya na vice meya ariko agenda akajya no ku rwego rw'intara y'Uburengerazuba akoresha terime ngo ngenje gushingira igiti umukobwa wanjye ahumve amagambo abiri gushingira igiti ubwabyo n'umukobwa wanjye meya aba umukobwa wa minisitiri ati gushingira igiti igiti cyera imbuto kumushingira no kuvuga ngo urumva hazagira umukoraho nje kumushyigikira Murekatete yaratese noneho Murekatete Trifose hanyuma rero ibyo ni ibintu byinshi urumva byamenyekanye nyuma urumva nyuma yuko navuga ngo Habitegeko yagiye akorerwamo na ibyo ntabwo ari mu makosa yatumye Gatabazi bamwe yeguzwa ko mbitekereza kuko iryavuzwe cyane riraryo muri Rwanda Coding Academy hanyuma rero ikintu cyo kuvuga ngo Gatabazi yafashe yakoze kuri telekomande amatora arayamanipira yo muri nyobozi y'akarere ka Rutsiro ashyiraho mu meya atari ishuwa y'abaturage atari ishuwa y'abajyanama b'akarere ahubwo ari ishuwa ya minisitiri sibyo ubundi iyo ni trahizo mu bihugu byinshi icyo ni icyaha cya trahizo ubugambanyi yego ubugambanyi igihugu ubu ni n'umwanzi w'igihugu cyane rwose si igihe kubwira ko abantu benshi barwanya igihugu bari mu butegetsi se warabivuze koko avuga nk'umuntu ushyiraho umuntu habarwa mubwire jero njenge ndeba ibintu ntuzi yandika kuri ibintu wabyita nepotisme twagira mubwire jero ndeba ibintu yanditse kuri Twitter ngo jenoside yateguwe ishyirwa mu bikorwa na Kagame njyewe reka mubwire niba reka byumva ashaka abitekereza reka mbyemere ariko se niko yabyumvaga igihe yari minisitiri w'intebe ko atabye amagambo avuga ati iyi minisiteri y'intebe sinayijyamo mu gihe ngiye gukorana n'umuntu wateguye jenoside kandi yitwa guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda igiye b'abantu batijanditse muri jenoside ariko umuntu nabonye kuri twitter yashyiraho ko yabaye minisitiri w'intebe mu rwanda iyo background ntabwo ikwiye gutuma wimena inda ugaragaza ko wabaye minisitiri muri guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda ariko abari bayigize icyo gihe utabemeraga none se ko ari minisitiri vice perezida ukaba ari akaba n'uwari minisitiri w'ingabo ntuzi ko minisitiri bundi w'intebe agira uruhare cyangwa se afatanya n'andi ya minisitiri mu miyoborere ya guverinoma ariko avuga ngo buriya ngo muri guverinoma nari nyoboye indi minisitiri w'intebe ahubwo niwe ushyiraho guverinoma nibyo ndi kukubwira twagira mu ngujya kuri twitter ati ngewe minisitiri nari mfite ari mu jenosideri wateguye jenoside akanashyira mu bikorwa kanayihanagarika icyarimwe ubu ntabwo arimo yimena inda icyo mbivugiye rero umuntu nk'uwo nguwo nta kintu adutwaye nta musatsi adutwaye iki inde twagira mu ngo twagira mu ngo se nta muturage gusa gusinzira mbese urumva propaganda ze urumva zitagira ifu propaganda ze ntabwo zibangamiye abaturage ba Rutsiro nka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu utareba umuntu utareba uri kubyumva ibyo bintu urumva jero utareba umuturage wa Rutsiro ngavuge ngo uriya muturage akeneye umumeya uzajya ashaka kwesa imihigo akajya we abimerita ariko uzi ko uriya muntu buriya nka Trifose no kujya ku mwanya wa meya niba yari afite n'ubushobozi atabugaragaza kubera ko abazi ko atagiyeho kubera ko nta kompetisiyo akeneye ntakeneye gukora neza agashimwe uwamushyizeho apfa kuba azi ko yanamukuraho abishoboye akamushyira n'ahandi akamugira akanamuvuganira akazamuka mu ntera iriya ni sikandari ikomeye cyane ni uko guhura perezida Kagame yavanyeho umuyobozi washyizweho yashyizeho ku ngufu umuyobozi washyizweho ku ngufu na Gatabazi yashyizeho umuyobozi ku ngufu z'umukuru w'igihugu hagiyeho umuyobozi ushyiraho usimbura uwagiyeho ku ngufu za Gatabazi ariko uburemere bwabyo ndimo ndabwumva hari umuyobozi wagiyeho ku ngufu za Gatabazi yasimbuwe n'uwashyizweho ku ngufu z'umukuru w'igihugu wemerewe guca iteka none se Gatabazi yamaze kumushyiraho amaze kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ava hamusigaho ntuneze ariko yari urumva nta makosa ya Trifose twari kumenya kubera ko raporo zirega Trifose zajyaga muri Minaroke uregwa akaba ari uregerwa
ibya telefone rero ntabwo wibuke ko minaroke ni kontrola n'aba guverineri na guverineri yabitegeko hari urwego atageragaho sibyo hari urwego atageragaho kwako ari kurega meya ari karamurega kuri ministere wamushyizeho ubone gatabaza ndetse nibyo nokuri kamakuru ufite ruko ministere Musabyimana Jean Claude mbere yuko umukuru w'igihugu afata kiriya cyemezo cyo kumusimburanya cyo kumusimbuza yatumije ministre yatumije meya Trifose na guverineri yabitegeko prezida ubwe oya ministre muri Minaroke uri hubu eh Musabyimana Jean Claude yatumije Trifose meya na guverineri yabitegeko bajya muri Minaroke kumwitaba eh akimara kujyaho baramwitaba ntabwo yari akimara kujyaho urumva aramaze kumva maze kumva niho kuvuga ati ngewe ibyo bintu ni kumva byo kukira byo kumbwira ariko ngo no kuva no kubwa ministre wasimbuye ibyo bimeze gutya baragenda baramwitaba bamaze kumwitaba nago ntagakora kubwe nawe atanga raporo mu rwego rw'umukuriye ubwo ni wera ni ministeri y'intebe primatire cyangwa se ni presidence zose n'inzego ushaka gutanga amakuru bitewe n'uburemere bwayo bafata icyemezo cy'uko njyanama y'akarere ka Rutsiro iseswa yose na nyobozi ikabigenderamo sibyo iyo ni skandari ntashaka ko dutinda ngo nagira nkumvishe skandari zakozwe skandari politiki na gatabaza izo skandari hari izo tutazi noneho urwego ziriho ariko tuzi ko zabaye igihe yari guverineri w'intara y'amajyaruguru hasohotse yero pepa itubwira ko gatabaza Jean Marie Vianney ahabuze abandi rukunda n'umuhatari yero pepa yavugaga yuko yasabye imbabazi amini yahagaritswe ari kumwe na komiseri Gasana Emmanuel wayoboraga intara y'amajyepfo wigeze ubona asaba imbabazi indi usaba imbabazi Gasana wigeze ubona atakava nk'uko gatabazi yabikoze yamusubije mu kazi wibwira ko Gasana wabaye umusirikare sibyo akabaye igipi urumva atazi mu gihe umuntu yakosheje kagomba gusaba imbabazi ku rwego rumukuriye ariko wasaba imbabazi yamusabye imbabazi nawe abihagararo n'amaguru abiri yuko Gasana kugira ngo asubire mu nshingano nawe yasabye imbabazi ariko ntabwo yagiye gutakambira kuri Twitter urumva yacishije ibintu mu nzira bicamo urumva kamageshi urabona ukuntu hagiye n'agaterera fande mukuru isaruti sibyo hanyuma akambwira ati rero samahana fande urumva aho bitagenze neza nzabikosora nyuma y'amasaha urumva amafuti nk'ayo gatabazi yakoze ko ari wasabye imbabazi cyane wumvise Gasana yongera kuvuga mu mafuti nk'ayo nubwo tutayazi nayo yari yakoze sibyo nayo gatabazi ntituyamenye yego ariko gatabazi yasabye imbabazi asubizwa mu kazi wasubira kuri Twitter arongera yasabye imbabazi tukimara kumenya amakosa nyuma tutarayamenya ahubwo tubonye bamukuyeho asubiza imbabazi aranashimira mu gihe tutarayamenya tutazi nuko bamuhaye imbabazi asubira atinya kuba perezida wa Repubulika ndabashimiye urumva anahita atanga umuhigo umuhigo avuga ati ntabwo nzongera ibyo nibyo tuzi sibyo hari ibintu tuzi kuri gatabazi bamwe mu banyamakuru bagenzi ariko bitageze hanze bindi bivugwa utuntu tw'udusikandare rwose twumvikana ko gusa ikintu nkoresheje kesi nk'eshatu navuze nzi kesi ya Bamporiki sibyo kesi ya Meya Rutsiro kesi ya Rwanda Coding Academy gatabazi yakoresheje mu buryo bushoboka bwose imbaraga yari afite z'ubuyobozi mu nyungu ze bwite arangije ntabwo ni ku mwaka ariko mu gihe gatabazi yari umudepite mu nteko ishinga amategeko yigeze kuvuga mbere y'umukuru w'igihugu ko habaye ikintu twita zero tolerance ku bantu bakora amakosa agahisha umuryango FPR inkotanyi umukuru w'igihugu yaramusubije ngo ushaka kumushyira amakosa ko ari menshi tutazi ibyo bikurikijwe uri mu ba mbere utakwihanganira urumva zikayo kanari nakibagiwaho urumva ikintu navuga ntako gatabaza atagizwe sibyo atagiriwe ntako atagizwe atagoragujwe ntako atagoragujwe sibyo kandi ushobora kuba yaragira agoragozwa erega buri mukuru w'igihugu ni umuntu perezida Paul Kagame ni umuntu byoroshye kugusha neza
ndabikubwira nshingiye ko n'abanyabyaha benshi bagiye bamugusha neza akababarira harabaye babariye bitanga umusaruro b'abanyarwanda beza ndavuga nk'abari barahamijwe ibyaha hari nawe yababariye bashinga ijosi bimva nk'ibihangange sinawe mvuze izina tatuma ngo biravuze kanaka ariko niba ari utekereje ngo nuko ari we nyine nawuze sibyo icyo nshaka kuvuga rero yagushaka neza umukuru w'igihugu mu kumwereka ati buriya ibiretse kuba ntazabigwamo ariko nyine kuba intangarugero muri ibi akajoro yaramutuburiye atabanza yatuburiye umukuru w'igihugu yaramutuburiye ariko yakutirije ameze nabi cyane mu gihe cyo kwamamaza umukandida wa FPR Inkotanyi ahubwo abantu batangiye kuvuga bati ashobora kuzagaruka za gicumbe yakamejeje atashobora kuzagaruka rwose muri 24 imikorere ye na Courage ze n'ibintu yavugaga kuri Twitter n'ahandi byansobanuriye neza imvugo abantu bajya bavuga ngo ibishagirana byose ntabwo ari zahava ibishashagirana byose uzajya ubona ntabwo ari zahava cyangwa se imigirire yo guhaha nyine ikaba ariyo yamurangaga reka buriya hari abantu hari itsinda ry'abantu bamwe nyine bamenye iyo weakness sibyo y'ubutegetsi bw'u Rwanda ko bubabarira tuvuga ati nimbugusha neza buzambabarira ibintu bizagende neza ariko nyine ko bari bagenda ndabishyigikiye reka nkubwize jero njye gatabazi nta kintu mpfa nawe sibyo uyu munsi rwose nifuza ko niba koko afunzwe ko yagumamo urumva ngo niba afunzwe koko urifuza sinifuza ko yagumamo nageze ngo urifuza ko yagumamo nyagasana nyagasana Narambaye umugabo mbwa niwe useka imbohe ariko icyo nifuza nanagiramo inama Gatabazi kuko niyo yaba atari kubona ikiganiro ntekereza ko hari uyu munsi ntabwo afite telefone kuko ntinacamo ari ku mbuga bagita gute mu Kirundi imbuga hwaniro rwaniro imbuga hwaniro hwaniro ntekereza ko atabasha kuzakisesi ngo azabonera kino kiganiro kuko ndabizi ko azakibona sibyo azakosora ibintu bibiri byonyine sibyo amagambo make ibikorwa byinshi sibyo kandi niba n'ibikorwa byabaye na bikeye ariko ibikorwa yarabikoze jero kugenda sibyo ugasaba abaturage ba Rutsiro kubabwira ibintu byiza warabahaye meya mubi urumva urugosora mu rucaca barashingiye agati harya warashingiye ituma umukobwa wawe ariko se wasanga bafitanye n'amasano byanaruta ese jero wagira ngo umuntu kugira isano ni ikibazo none nawe ubwo kuri Twitter kubera appointment y'umukobwa wa mukuru w'igihugu kuba yabonye akazi ahubwo njyewe ari ikintu kinsetsa wumva umukuru w'igihugu cyangwa undi muntu ukomeye umwana we yakwiga akabona ubumenyi ko yize mu ishuri ryiza afite masters mu bintu bifite agisano ubundi si ibyo bintu byo kuremereza dosiye n'imitwe uriya mwana yize nawe kweri uriya n'ubumenyi ntawe ufite sibyo n'ubumenyi reka nkubwire nawe dufate nk'uriya mukwe we wigaga ari na grade president muri arama kaminuza aho yigaga aho naho yagiye kuko reka nkubwire Bertrand umwanya yabonye muri BNL ujya ukareba background ya Jero mu masomo kuva ariga mu myanya yo hasi sibyo Mani yari umujeni sibyo umujeni wo ku rwego rwo hejuru yego urumva none niba umuntu ari umujeni utamubyaje umusaruro ese ubujero njyewe mu kazi nkora ndamutse umwana wanjye abashije kugira ubumenyi butuma ikigo cyanjye mbona ahubwo azakigeza kure kurenzaho aho njyewe nakigeze kuko ngerageza kwenda kumukurikirana mu mashuri n'ibindi ayo mahirwe nayitesha hanyuma hari ikindi kintu umukuru w'igihugu ari gutenguha n'abantu benshi sibyo bamwe bakamubeshya ibintu bakajya kuri Twitter bakamubeshya hari n'ikintu ngenda ntakunda ibintu byo gushimira kuri Twitter nsigaye mbitesha agaciro hari abantu bashima cyane kuba Twitter babagira ngo umukato utamanuka ku meza rero hari abantu uzabona bakamubwiriza nta mazina ngiye kuvuga cyangwa ngo abayobozi ndi gusingiza abayobozi uzakurikirana abayobozi bose tuzi baperforminga neza b'intangarugero ntabwo bajya kwirirwa bashimagiza umukuru w'igihugu kuri Twitter bamushimira mu bikorwa umuntu uzi umukuru w'igihugu yaguhaye kuyobora ikigo umusaruro yaragutegerejeho 50% kwa 70% hari kumushimira kurenza uko iyo utumye ese kamubaze jero gushimira umukuru w'igihugu ariko umugahisha abaturage bimaze iki kuko abaturage baravuga ubutegetsi
urumva leta kandi leta tuvuze leta tuba tuvuze hejuru leta rwose leta yaranye karutse urugyuka ibintu byapfuye Jerome muri rutsiro ubugiye cyame ya telefone uravuga ngo asimbaruza so umucanga se umucanga ako nakamenyekanye ariko nakubwiye ngo ibaze kuba meya nawe bise meya babiri badakorana bamwe umwe akora ibye nundi bye umwe yinjira ndasohoka bahurira mu nami mezi ite noro guverineri w'intara akabazi ko hari ibintu kuko nawe urumviraga buri muntu ukuriye abagukuriye jero iyo umuntu akuriye urwego akaruzambya ibintu byinshi birazamba ko ngaro ngushimira Perezida Kagame ngo ramushimagiza ngo ni umuyobozi mwiza ariko utuma abaturage bavuga babona ubuyobozi bwe nk'ubuyobozi buri kandi mu by'ukuri ubugero bari wowe ni ikintu gikomeye cyane niba agatabazi rero adafunze adakurikiranwa sibyo akaba atarinze kwishyira umuntu kuri kese ya Bamporiki kese ya Uzico ndico ntuze Munyabihu kese ya Rutsiro akaba atarakurikiranwa kese yabakona akaba atarakurikiranwa sivuze ngo umusa akurikiranwe niba adakurikiranwa sibyo ariko izo mvuga ntazongere kuzirisha ariko rero bimaze no gutanga isomo bimaze gutanga isomo ko byaje byitwa ko gukoresha Twitter cyane ukagaragara nk'umwe expert wayo usubiza abashatse kugaha ibitero kurwana mu buryo bw'amagambo nk'abo baba barukokoma nk'uko wavuze nabonye Bamporiki igitekerezo cyane ureke uze kucyumva ariko nta ndi kujyana n'undi aho ngaho byaragaragaye twabonye ingero duhera kwa ambasaderi w'u Rwanda muri urahoze ari muri Minafete Olivier Nduhungirehe yakundaga gutwitinga ahangana nabo bita ibigarasha ariko nyuma biza kugaragara ko Jero kankubaze byabaye too much kandi yakoresha ububasha bwe Twitter ngenda ikunda mbuga nkoranyambaga ziradufasha mu makuru n'itangazamakuru riradufasha aba abategetsi bose bajya babikoresha kugira ngo amakuru agere ku baturage vuba ariko aryo nyenere bagatabaza nk'ibazo igihe akorera inshingano za Minaroc ni tweet yata tweeting ibye abari tweeting sibyo mbere yuko uri tweeting aho wazi ugasoma workshop mu 2020 ukari tweetinga kimwe bikwereka umwanya mara kuri Twitter nk'abayobozi mwe dukunda rwose mwebwe imisoro y'abaturage Twitter mwayigabanyije rido no kandi kankubwire ni ministre muri Minaroc afite hari Twitter handle ya Minaroc ijyaho ibintu bya ministeri ifite umwe expert ubihemerwa buri kwezi uhemberwa icyo kuri gutwitinga ibintu no kuri tweeting no kuri tweeting biri mu nawe akaza mu izina rye bwite atari ni ya ministeri akaza kuri tweeting akaza gutwitinga no kuri tweeting abayobozi bacu imbuga nkoranyambaga ikorana n'abahanga ndigiza turikoreshe ariko bagabanye Twitter bagabanye kurikoresha n'amaranga mutima menshi ujye mu kuri igihugu inshira atwitinga ariko na president inshuri tweetinga president se buri gikorwa cyose cya president kigenze baragitweetinga bakorana retweet bifitanye isano na president kubera ko hari umuntu ushinzwe communication ushinzwe social media n'ibindi muri president ariko president afite inshingano nyinshi ntabwo ajya guhura n'abandi ba president bakuru b'ibihugu n'inama ngo abikore kuri Twitter uzasanga umukuru w'igihugu aza ku minsi mikuru y'igihugu ashimira abantu mu ngeri zabo niba ari umunsi w'abagore yashimira abagore b'ubutwari bagira mu guteza imbere igihugu umunsi w'intwari ku munsi wo kwibohora ashimira ababohoye u Rwanda n'ibindi umubona azatanga condoleance ku miryango n'abantu batandukanye bagize ibyago umubona azavuga ku banyarwanda bahuye n'ibibazo abihanganisha ibintu bike by'ingenzi niho twikubona abayobozi kuri Twitter sibyo minisitiri w'ikoranabuhanga ni urugero ntanze si uko mwibasira undi yabaza kuri Twitter kenshi ikoranabuhanga ritaba kuri Twitter nagenda ajya kuri tele hari abantu bahanze udushya sibyo hanyuma minisiteri ashinzweyo buri kantu kose utwo dushya bahanze idushyire ku mbuga nkoranyambaga uko bishoboye ariko minisitiri ajya kuri tele akora ave muri telefone no muri no kuri computer guhora yibitse ariko zikora igihe umuyobozi ahora kuri Twitter abayobozi benshi nari biri kubwirwa mvuga amazina turebye ibyo bandika kuri Twitter waruvuze Nduhungirehe
urabona ukabona mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga ejo ukabona ari kuvuga ati yewe umugore wanjye yagiye muri Mateusi yambaye akajipo kagufi bamuvugiriza induru baramwirukankana yatabawe na polisi ibyo ni imyumvire y'abantu batarevuriwe ibyo bintu ubundi ukabona ya polisi nziza Shadibu avuga ko ngo umwana we ngamukunda nyakubahwa minisita wagiye mu nshingano z'akazi kwari kenshi ndetse ntibyaranye nyine akuwe mu mwanya kubwo gutangaza ibintu biri mu myumvire ye bwite bidahuye n'inshingano ze none se ubwo abamunengaga bari bafite ukuri jero izi Twitter izi Facebook izi Instagram n'izindi mbuga nkoranyambaga nizizaza n'ejo bundi sibyo ni nziza ariko ni nambi biterwa n'uko twazikoresheje reka rero ngewe nkwihere nk'urugero rw'umuntu umaze igihe muri guverinoma ariko utanajya muri ibyo bintu by'akajagari bya za Twitter ni no kugaragaza ko ari mu kazi kandi nkabona arava mu mwanya ashyirwa mu wundi kandi imyanya ifatika gusa Dr. Vincent Biruta reka nakubwira nk'abandi urangiye mutanga urugero nk'umuyobozi umaze igihe muri guverinoma reka nakubwira nk'abandi Louise Mushikiwabo mu gihe cyose yamaze akoresha Twitter arimo akoresha Twitter cyane uzarebe Twitter ibintu bibaho urumva hari muri francophone akagira gutya ati abashu gahunda ni ukunywa resi kubera ko ubona bihangayikisha abanyarwanda neza abo babandi bavuga bagatabazi wabonaga ubutumwa nk'ubwo ari bwo baposti bagira bari twitinga ahubwo se wararebye neza ntabwo yakoze ka retweet ni retweet wenda bitewe n'impamvu zitandukanye rega hari igihe umuntu agera mu bihe bamwereka nkora ibingibi hari igihe byazanyaranje ariko ikintu nshaka kukubwira ubu ngo hari urugero rw'abantu bakoresha Twitter cyane kuko ugiye ukareba Minisitiri Mushikiwabo yari Minisitiri w'ububanyi n'amahanga bivuga ngo yahoraga afite abantu imiryango mpuzamahanga amaraporo bakora ku Rwanda kuko buriya na Vincent Biruta anagiye kuri Twitter cyane ku bintu bijyanye na Minisitiri w'ububanyi n'amahanga kubera ko kongera avuga n'ibiki Imana Rewatch ikavuga n'ibiki nanabyumva ariko nawe uzambwira ngo nzajya kuvuga ngo abakobwa bambara amajipo magufi ari mu bubanyi n'amahanga kumbwira ngo ibyo ngo nzavuga ko bifite sansi sibyo paradoxale uko minisitiri azi ko agomba kugira uko yambara kugira ngo batamunyuzamo ijisho iyo atambuka mu muhanda niho agomba kumenya ibyo atangaza kuri Twitter ye ngo batamunyuzamo ijisho ubwo ngo urugero rwa minisitiri ukoresha Twitter cyane ariko mu nyungu zifatika minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente ni umukozi uzareba ama personal tweets ye nani make urumva ari mu kazi kose baba bambwiye ngo Twitter ngo yayikoze ngo Twitter ye yashinze agihabwa umwanya wa minisitiri w'intebera nibwo agiye kuri Twitter nabwo twabonye ifoto ye yambere World Bank ntabwo yayikoreshaga World Bank yari gukora ari mu kazi abantu bakoresha maboko bagakoresha umutwe ariko ibintu byo nkanjye ninjya kuri Twitter nimo nshiringa inkuru nasamiye ko ndi mu kazi rwose mafite ishingiro sibyo ako sohoka kanya ndamutse ndi kuri Twitter ibindi kuvuga nabandi kubivuga nanjye ariyigira mvuga ngo hari ibyo ngomba gushyiraho ibyo ngomba gushyiraho ngomba kubishaka nkabibona nkaza kuza mbishyiraho ariko hari igihe ureba abantu ibintu bashyira kuri Twitter sibyo cyakoze abamwe bubona kandi tushyiraho minisiteri y'imbuga nkoranyambaga akajya avuga ngo ni uyikuriye ariko hari abantu urebuka ni bakwiye kuyobora imbuga nkoranyambaga nyine as simple as that barekera agapeti gakonje basahura cyaryamye ninde wiyemera bafite baba social media influencers sibyo kuzamura abafollowers uri ministre ahumbwiye ngo na Sadate nawe Sadate se wamunenga ikigo yikorera ishakora biri mu nyunguzi reka kumbwire reka kumbwire reka jero ngiye umuntu mvugaho nkataho umwanya wanjye ukomeye ni umuntu witwa buriya ministre mu kinyarwanda bivuga umugaragu ijoro buri hari abantu Sadate njye mbona n'uburyo akoresha imbuga nkoranyambaga uyu munsi sikaza akoresha akaba ari Rayon Sport byariyongereye sibyo ubu yari kuba nk'umuntu wa Rayon Sport ahora mu bintu aba ahoramo yari kuba arengera ariko umunsi ari free sibyo kandi ikindi kintu nshaka kuvuga buriya kintu akomeye abantu benshi tujya tumenya dufite abaminisitiri bafite addiction
abandi bayobozi bakuma fite addiction babaye imbata imbwa nkoranyambaga mu gihugu cy'Ubushinwa hari ibitaro nagezeho biba birimo abantu benshi bavurwa ububata bwa internet ibitaro ibitaro ufite na sizuko nabyita ibitaro ariko navuga ko ari nka sizi internet bikoresha mu kinyarwanda ahantu ngeze ariko na ahantu ahantu mpageze navuye batancakiye ntabwo we wajyamo jero hari abantu babaswe ku buryo telefone iramutse zimye iminota ibiri nta kintu afite agomba kuyikoresha cy'akazi abura amahoro urumva ahubwo si ubwo wowe wahakira ahubwo wavuye yute jewe nagenda ndi muri rugendo shuri mbona ndeberega jero nk'ubu ndi kureba amakuru ajyanye n'ibyo turi kuvuga mu kanya ni yasoza urabizi uruganda tuhita twinjiramo kugira ngo amakuru agere ku banyarwanda nimara kuyatunganya ndabagezeho nkoresheje za mbuga nkoranyambaga nya sharing si byo ariko nakubajije minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ufite ugomba kureba abaturage barwaye amavunja ugomba gushishikariza abaturage bya mitiwere n'ibindi byinshi abanyakatsi ko zitakiriho yego umuntu twitter ayimara wiki yayigabanyije ko rwose iriya minisiteri ifite twitter handle buri ahubwo fazari abantu n'abanye bafite ndavuga nka minaroke communication specialist ni benshi bakora muri communication bariya bo ku giti cyabo no ku matwi igitangaje ahubwo uragenda ugasanga ushinzwe communication kuri twitter ye nta bintu biriho byinshi atwite nka kuya minaroke gusa akitahira minisitiri arajya mu bintu bya minisiteri ayobora akarenzaho n'ibindi byinshi bitari bya minisiteri ayobora yabivuyemo akava kuri twitter akajya mu kazi abagaragaza ko ahari ariko njye ntekereza ko kugaragaza ko hari bikwiye kubonerwa mu musaruro niba uba muri minisiteri y'ubuzima impfu z'abana n'abagore babyara wenda bapfa babyara zikagabanuka tukazibona ariko kumbwira ngo ibintu byagabanutse ubivugira gusa kuri twitter ntibageze kuri twitter ntibageze gute mbese buri yose ikaba kuri twitter aya jero hanyuma rero tugiye no gusoza ariko nkubaza ikibazo cy'abakono Jean Marie Vianney Gatabazi yitabiriye nk'umutumirwa agasaba imbabazi imbere y'abakono umutumirwa yego atari abiteguye niyo kimwe nakubwiye icyo nicyo tugishyire ku ruhande na kiriya cyatumye na biriya bindi bibiri wavuze bya Gatsibo oya ibyo bindi byinshi tutabonye hagaragara tube tubyumva utundi tuntu sica kutuvugaho cyane bitetwa guharabika ariko turavuga turanazwa hari n'ukuntu ngo yagiye muri South Africa rwose ngo hari ukuntu atitwaye neza South Africa nk'igihugu se igihugu hari utuntu ngo yakozeyo rwose byagenze biteze kandi ko abadukurikiye babyandike muri komantere ko ntumviye ahangaha niba mbeshye wowe muntu ubizi jya muri komantere ngo twandikire Gatabazi yakoze iki muri Afurika y'epfo muri supermarket bivugwa ko yakoze iki supermarket twikomereze yarashopinze ubwo buriya bintu muri komante ko yarashopinze yakoze makanika atashopinze sibyo ibyo mureka nkubwire sibyo South Africa yangeze ikikango sha South Africa jero reka nkubwire sibyo urumva u Rwanda rufite abahanga benshi b'inyangamugayo sibyo tukajya n'abantu benshi b'abahanga mu kwigaragaza nk'inyangamugayo ariko ikibazo ntabwo nakakibajije nanjye kubaza ntese ari kwitabira umuhango w'abakono agasaba imbabazi imbere yabo uzi icyo ndicyo yavuzwe gutyo ntibavuge bati dore ni kanaka koko kuko twateraga imetero ngo turebe kuremera umukobwa nari kumushingira igiti icyo ubona gifite imbaraga nyinshi cyatuma ubu yaba yisanga mu maboko ataraye ni iki buri kintu cya mbere gikomeye icyaha cyose gishobora kubabarirwa umuntu yagwa mu cyaha ariko ubukomere bw'icyaha twarebera mu bya nyuma si byo umuntu wari uzi ko yakoze iki akababarirwa akongera agakora iki
urumva ni umuntu très dangereux sibyo umuntu ziko yakoze ibintu reka nakwenge ibintu byose bera kuri uzico ndico nese gufata umuntu abandi abavisi meya bajya bataka batinzaza nchingira igitumukobwa banje so ukanje icyo uri cyo je ndiki ndige nakubwira nuko ibintu byose ikintu bihuriraho nabikubwiye mu byo twaganiriye mbere gatabazi yakoresheje mu buryo bushoboka bwose imbaraga yari afite mu z'ubuyobozi mu nyungu ze bwite sibyo ufata meya uzinza ko minaroke ikoresha ko byose ikana meya beza muri buri turere bazatanga umusaruro minaroke kese mihigo neza sibyo hanyuma ugafata akarere ukajya kugatubura ukahameya utabimerita abaturage batihitiyemo kandi bakatubeshya ngo abaturage ni batoye meya uwo meya agahora ashwara na vice meya akuriye anashwara na guverineri umukuriye sibyo abantu abakire amasoko byose bitangwa uko bishaka ibintu gatabazi yakoze ni ukoresha inyungu ze bwite abindi imbaraga ze mu nyungu ze bwite ubasha ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite sibyo kugenda ukajya muri ya kesi ya Bamporiki nawe stiri bamwitabaje nk'umuyobozi ngakoreshe imbaraga ze ahabwa n'amategeko mu nyungu ze bwite kugenda ukavuga ngo iri shuri rijyamo bameze gutya cyako mushyiramo meze gutya kubera ko ari umuntu kandi njyewe bigusaba nka hari ico ndico ni inyungu ze bwite ari gukoresha imbaraga yahawe n'amategeko sibyo hari kesi njyewe nzi hari buvuge ye nanone ye y'umuyobozi uyobora institution imwe kubera urumvugiro rujya kureba rusanga yakozemo amakosa akomeye abagore yagiye ateroriza abo yagiye asaba kugira ngo uwo muyobozi nyine nivuye niwe mvuga abo yagiye asaba kugira ngo nibatamuha abavane mu kigo batanga ubuhamya urwo rw'umuvunyiro urabibona nabiboneye n'inyandiko batamuha iki ishimisha mubiri amatora urumva icyo gihe gatabazi yari guverineri ubwo mbese mvuga aho hantu ariko simvuze urwo rwego sibyo umuyobozi ibyo ntibyamenyekanaga cyangwa se ntibyageraga mu ntihanwaga kubera ko uwakabishyizemo yari inshuti ye yari guverineri w'intara y'amajyaruguru ari inshuti ye wanasanga biri mu byo cyagiye mu makosa yakoze simbizi ariko umuntu uyobora institution ikomeye mu majyaruguru ibirego ngiye kubwira ndabyibona nabyo uri umuvugiro ujyayo urabigaragaza ariko byagera kwa guverineri akamushingira igiti nyine agashingira igiti umuyobozi uri kuba yari inshuti ye n'ubu ni inshuti uwo muntu aracyari inshuti ariko simukubwiye simubwiye n'aho ari sibyo ejo mbe tuba tuzi amakuru menshi rero icyo nakubwira ubashamugenda muri agatebo rwose ubasha ahabwa n'amategeko yarabukoresheje cyane mu nyungu ze bwite ukoreshe ukabikoresheje mu nyungu z'igihugu kubimushinja se ariko bimushinja nkande ntabwo ndi kumushinja kuko hasi imbere y'urukiko ariko mbwiye ko amakuru ahari ariko ejo urubanza umbwiye ni icyo kintu minisitiri gatabazi yaba yarakoreye akarere ka Rutsiro cyakuraho kuba yaragafasha kagatubura kagahameya utazumvikana n'abavisi meya rega se abo visi meya gusa mu karere nta muntu wavugaga yari umumeya uyobora intara kuko na guverineri aba yageraga ntavuge nyuma rero Murindwa Prosperi nubona ko Murindwa Prosperi yashyizweho ku itegeko ry'umukuru w'igihugu ariko ntabwo harebwe inyungu z'umukuru w'igihugu bwite harebwe performance ye icyo uburyo yabasha guhagarara muri kiriya kibazo agasira akarere ku murongo akenshi buri muntu nk'uriya wamuhitamo anareza urwego rw'akarere ndavuga muri performance kuko ngo niba muntu ushobora kugenda akajya hejuru akaba ngo reka ndebe ibibazo byose kuko ari utiriwe n'umuntu uri gusana ibyangijwe ni abaturage babihombeyemo ahubwo rero ntihajya Rutsiro ntizabera nk'umuganura ushobora kuzagira amahirwe rwose yo kujya hejuru niyo cyangwa ni hagati yayo na Karongi
arazabera umuganura arazabera umuganura rwose buri umusibejo tusajya kuganuza abantu mu burengerazuba bazajya kutuganuza ariko nshaka kuvuga ramuvandimwe ntabwo yatubaniye ahubwo zase imbabazanya abanyarwanda mbere yo kwisaba umukuru w'igihugu harya ntabikora neza izaba twebwe kuri twita buriya reka nkubwire ijoro yaba byita mu kinyarwanda cyiza urwiyerurutso urwiyerurutso kandi reka mbabwire ibindi kwabwira ibitekerezo byanjye bwite gatabazi njyewe n'umucuti wanjye ariko nta bucuti bwihariye dufitanye ni umucuti twamenyaniye mu kazi oya horana nawe se ku mihanda oya ku mihanda se aba ku mihanda akazi kawe ku mihanda ngiye ncaho mihanda ncaho nawe ntiyarayihagazeho ahubwo mwahuriye mu kazi nuko turi kuvuga ibiri ku mihanda wowe mwahuriye mu kazi byanze bikunze nta yindi afinite mufitanye wari mu kazi kawe nawe ari muke numva nari kintu ndagaza nawe kidafite aho gihurira akazi nibyo ngibyo rero reka tunasoze twasoza jero dusoze tubashimira badukurikiye kuri cano zombi ubundi nawe ngushimire kuba uduhaye ibi bitekerezo bifite amakuru n'ubwino ibitekerezo rero nagira mbabwire ngo bantu muza kumva mufite inyunganizi mufite andi makuru mwaduha muri komantire muyaduhe ahantu muza kumva muvuga ko ngiye ntabwo nibasiye Gatabazi navuze ukuri uko ibintu mbibona kandi nkuko nabisobanuye Gatabazi nta kintu mpfa nawe hari n'abandi benshi bayibona Imana mushyiremo imiyaga si byo n'ubuyobozi mushyiremo imiyaga yarakoshe ariko ntabambwe wisubirire kuri network yawe usubire no mabuko yawe network urumva ari kugende ibi bintu mvuze uzabyihane urumva ubu munyarwanda mwiza ku umuyobozi sibyo simvuze za karine karyohereye simvuze ngo ntabambwe ku umuyobozi wo yero sinabyifuza za karine karyohereye byase nabyifuza kongera gute kongera kujya muzego z'ubuyobozi eh kuri we nangeza ni wowe uta byase nabyifuza nubwo atari njye ubigena sibyo sinabyifuza ko we asubiramo ashaka ko aba umushomeri tu cyangwa ashora imari aya yakoreye menshi ntabwo abashomeri bari hanze aha ngaha bababaye nka we afite icyo yaheraho urakoze cyane rero urakoze cyane jero reka nawe ngushimire wowe wadukurikiye wowe uza kujya muri komantere ukaduha igitekerezo cyatwungura cyatuma ibiganiro byacu by'ubutaha bizaba ari byiza kurushaho urakoze uri bunenge mu kinyabupfura nawe ndagushimiye ariko nawe uza kuntuka ndagushimiye kubera ko buri wese atanga icyo afite urabugaragaje ibitekerezo byawe ko bireshya sinakurenganya ngo ndone sokona ndone ke sokona asante sana urakoze cyane Jerome.